Witabye Imana nyakugenda mwapfa na gice. Uyu muhungu nyakwigendera. Nani se wabo? Kundi bani leta. Iswe. Umufata hose. Muga. Yafashe. Muga. None ko ndeba inzoka zimushagaye zenda no kumukuramo amaso biragenda bite? Kugira ngo muve ubuze ubuze. Amashyira mu yonga bitanga. Eh? Eh? Muzukunye mu yonga utaza kazi mu kwa. Muga. Ngo mushire mu yonga. None twamubonye mushire hiki. Mu yonga bitanga. Juma tuvanga ibi. Baraje. Turire. Juma kwa kinara. Yes. Toka satani. Bitayimo ndibiraga. Juma twizuri kigari. Mana yaje. Mwizina rya Yesu. So nitwa Gasore Pacifique nyanja ya mahoro abenshi muranzi ubu ngubu rero nkaba naje kwiyakira hano Amazing Beach ku mashyuza ni Rubavu hano Gisenyi na hantu heza ameze neza hari ifi nziza iryoshye muntu waba uturutse agane ushaka kwiyakirira hano ku mazi ku Gisenyi kabisa ndakubwiye hano Amazing ku mashyuza Amazing Beach nahanga urabona ko mvuye no mu mazi uroga hari ubwato urumva bakagutembereza ikiyaga cyose ebana antuka vrema muntu utaziyakirira hano ebana unapoteza mujye mwishima mukiriho ubuzima ni bugufeje tuzapfata ubisige nzovugira icyo babwiye nanjye nitwa Bahizi Venosti nzovo aliasi metre nzovo nanjye ndi hano Igisenyi ku mazi Amazing Beach hano ku mashyuza hano haba isamake iryoshye cyane isamake no ya mbere noneho bagukoraga friti noneho bagukora ibyo bita micupu ibintu byose birahari kuko bakurobera isamake bayivanye mu kivu bakayivanamo ihiye ugahita uyidama mu mavuta ugahita uyidama buri wese waba ushaka no gutembera mu kiyaga cya kivu baragutembereza antuka vrema muntu turutse Kigali muntu turutse hehe mu ntara zose zo mu Rwanda yakirira hano Amazing Beach ku mashyuza n'imbere ya Brasserie Gato Kido. Yes, reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi wo koze subscribe mu gushima cyane aho tarikora iyo ni mwanya kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye cyangwa inkuru zacu ziba zigiye zitandukanye ni bucece mu gace umwami byashuwe ntiba nkokora mu bice biba bigiye bitandukanye ndabemera cyane aho muri mudukurikirana umunsi kundi hanze y'igihugu cyacu abadiaspora mwese muri rusange ndabemera cyane mudukurikirana umunsi kundi amajyepfo amajyaruguru burasirazuba ndetse n'iburengerazuba abari mu mujyi wa Kigali mwese ndabakunda cyane ibyo uri gukora byose gusabiye guhirwa uhahe uronke uyu munsi niba utakoze ngo bigende neza ejo bizagenda neza cyangwa ejo bundi rero gahunda yanjye muri izi ni bucece mu gace ntima nkokora amanywa nijoro izuba riva ndakora cyane kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane ndi mu misozi ya za Ruhengeri aho ndi mu bice bigiye bitandukanye mbashakira inkuru ziba zigiye zitandukanye rero njyewe ubu tuvugana nagenze naje mu gitondo cya kare nzindutse cyane ngiye kubasangiza inkuru niyo ya gahunda yanjye mbagenda ngira ngo mbasagize inkuru ziba zikize zitandukanye rero mbari kubona Juma ni bamwe Juma ku mashusho meza muri kureba ndetse nijoro tuba twazindukanye n'urugendo tuba twakoze rurerure cyane tujyana hirya no hino tujya ngo tubasagize inkuru ziba zikize zitandukanye aha ngaha rero ndi mu bintu bigiye bitandukanye mbanza kwihanganisha abantu bari muri situation zigiye zitandukanye bahuye n'ibyago ndabihanganisha cyane Imana ikomeze kuboroheza kandi bahe kwihangana rero aha ngaha ndi nahamagawe n'umuntu nahageze yahandangiye ndi kuri ahangaha tujye kugendana ku rugendo ngo ni umuntu witabye Imana yitabye Imana mu buryo bugiye butunguranye ngo hari muzima nimugoroba bamamagaye bantunguye bambwa ati hari inkuru tujye gusangiza rero nanjye murabizi sinya ncika intege ndaba ati ntago nahagarara nawe ufite inkuru ushaka kudusangiza cyangwa ufite byinshi bigiye bitandukanye inkuru zidasanzwe uzi inkuru zidasanzwe ugomba kuduhamagara kuri nimero zacu ziba ziri munsi y'ikiganiro tukaza tukayisangiza abantu aha ngaha ngo hari umuntu witabye Imana Juma reka tumwihanganishe ku byago yagize muri kumva urusaku rw'abantu aha ngaha inyuma
umuntu wagize ibyago noneho rero bambwiye ati kiroso none tugusangiza inkuru se ndabaza umuntu wagize ibyago inkuru nshaka kugira ko abantu bagira ibyago bigiye bitandukanye cyangwa bitaba imana nyine bitandukanye ubwo harimo iyi nkuru bambwiye ati hari umuntu watubwiye ko w'umuganga ari butugaragarize umuntu uri inyuma y'uru rupfu rwa nyakwigendera wagiye bamugaragaza ngo bashaka kumugaragaza ndavuga rero nanjye nimba ari uko bimeze ntabwo ndi bucike intege mugende nanjye kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane nabajije abantu impamvu mise mpaza nshyizeho kamera ngeze aha ngaha kangomange juma aha ngaha rero n'abantu bagize ibyago jyamaye nka tata nshanangize agahinda se juma ngira inama nawe ubwo ngo gahunda nyine tujye kureba uko bimeze ndumva ari no gusenga ahubwo bagiye kumutwara ubuze juma yesu we ko yahitanye umuntu sha juma izi nkuru twinjire juma kunyine se tugenda turirimba natwe yesu ndasuhuza mpereye hehe koko juma muraho muraho urugi rwabo da rwegekero ntarangaza usanga bibaye muraho kamera oyana twagize agahinda twagize ibyago twagize ibyago nta kibazo ohereza uriya mubyeyi wanjye muraho umuntu wari kumvugisha ninde wari kumpamagara twabuze musaza karemera ejo bundi yavuye kwiga yavuye ku ishuri avuye ku ishuri none yapfa rutunguranye mama we nguyu ni mukuru wanjye none turi kugira ngo uyu niwe mama w'uyu nguyu mwiriwe murakomeye ngewe wihangane imbere y'imbere ndi byose yari ku ishuri yari ku ishuri ariko urupfu yapfuye ntanduzi ansigiye ibikorwa byinshi ariko mana ubu ndi kubona nta iriri hangara mana mwakoze kuntabara mwakoze kuntabara ariko mana ngo yitwa karemera uyu ni mwene nyina witwa Jean Paul yavutse muri 1991 ubu ansigiye n'inzu ni mushiki we se uyu ni umwana wanjye wa karemera yaje kumfata mu mugongo nawe uyu ni murumuna wawe wanjye niwe twavugana kuri telefone ni njyewe wakuye muganga kuko hari umufasha mfite ukora ubufasha akavura abantu none twamuhamagaye ni udute kugira ngo amuzure nyine ariko aratwereka umuntu wamuhohoteye wamwangije wamwishe wamwita kuko yatubwiye ngo araje none turamutegereje kuri telefone reka tumwakure azi reka tumwakure nibwo dutegereje ngo azi uwo muganga ni abavandimwe baje kumfasha mwihangane mureke twumve ukuntu wari wamuvugishije shyiraho parire twumve ni iyihe nimero se inimero ya muganga ni iyingiyi ndabona mwahuye n'ikibazo ihangane mubyeyi mumbwire urupfu yapfuye munyereka n'umutere murumuna we ihangane ndabona afite n'ibitiyo ari umuganga munsi rero parallel muganga wiriwe none twagumije kugutegereza kubera wakorera abandi bitangaza none twaba turi kugira ngo umuntu wacu umuntu wamwishe umutubwire wamutubona ko twaba ngura mubona yego mureke twumve muganga uko avuga mureke twumve ibyo muganga avuga reka muganga tuvuge
None ubwo tugiye guhita tubona uwamwishe koko. Tugutegereze turabe umuntu watwicira umwana mana. Reka mbaze muganga nanye. Muganga. Muri ihangana rusaku rwishye nyine aba bantu bahuye ni hungabana. Yego. Yo nitwa Kiroso ndu munyamakuru wa Sawa Sawa Show. Muga nanye ngeza hanga ibintu bihabaye birantunguye kandi ngo bambiye ko ugiye kugaragaza umuntu ngo wakoze aya mabara cyangwa aya mabara. Ngiye mu muntu waroze cyangwa umuntu wite cyangwa umuntu wagize ibyago byose agomba kumva magara umuntu wabikoze ngo amugaragaza kuko mfite amahembe mfite inzoka ndagiye gutuma umuntu inzoka yagiriye nabi umuntu ahita agaragaza. Toka Satani ngo ufite n'inzoka. Muga none se nge ntabwo ndabakureho kamera kuko ubu tuvugana kamera iriho uraza kugaragaza uwo muntu koko tukiri hano kamera ikiriho cyangwa yego tugiye kumugaragaza rwose abantu bahungabanye rero abantu bahungabanye aha rwose bari kurira nawe uri kubyumva jyewe sinzi bafite agahinda kenshi sinzi nanjye nibwo nyagera urabikora udahari bishoboka umva mwihangane mureke mwumve ibyo muganga ari kuvuga kugira ngo mwihangane se urabikora udahari muga alo urabikora udahari eh umva mureke gatoya mureke gato numva ko mwihangane kandi kumva ko eh mwihangane kumve twobe ku telefone eh ngo iki eh yendi monda kumuhira ahantu hose waburi eh waburi mu Rwanda waburi muri Amerika aho waburi hose wagize ibyago ukamba magara eh mugabanye ngakoresha inzoka uragushikira umuntu waroze ngakoresha amahembe yanjye nkareba umuntu wakoze ibyo ngibyo mu masaha kuko bashyiriye kubona uwo muntu amafaranga guhereje guhereza amafaranga ibihumbi ijana twavuganye andi ko bayishyura ari uko wabonye uwo muntu ngewe rero ikibazo mfite cy'amatsiko kandi kindaje ishinga ni uko uwo muntu aragaragara koko udahari tubibone cyangwa ngewe uwo muntu agiye kugaragara ngewe kubera namaze kumushika bampamagaye kare mu gitondo ngo ibibazo bikimara kuba ngewe mbahaye iminota itagera mu icumi ubu turi kuvugana umuntu ngiye guhitamo bagaragariza kano kanya uduhaye iminota icumi aragaragara uwo wakoze ibi bintu ndanokwigera mu kandi cyitonderwa yego uranyumva nta muntu wemerewe gukubita inzoka ziraba zizengeye kuwo muntu waroze uwo muntu arazane afite inzoka se bezira mwizingira aho nizo zigiye kumugaragara byuma twigende nimba azafite inzoka uranyumva kandi kugira ngo zimuveho barafata umuyonga w'itabi nababwiye gushaka barashaka gisigara barijugunye kuwo muntu kugira ngo zive umuyonga w'itabi ni nduri burishe ubushake uwaguhamagaye wumvise ngo uri bufate umuyonga w'itabi kugira ngo izo nzoka zimuveho uza wabikoze muga yewe reka ntegereze kuko abantu aha ngaha bari gusakuza kandi koko biragaragara barababaye cyane reka ntegereze ndebe ibyo bintu ntabwo turi bukureho kamera kandi yewe nubikora ndi umugabo wo guhamya ibiri bube bibaye ko nanjye ndahari ndi ijisho ry'abadukurikiye bari mu bice bitandukanye sawa sawa reka sawa kandi utegereze fata telefone yawe none se patoro karame papa iki ni igitiyo na nyine nje naje gutabara nyine uyu gushaka muri mushinga uyu mwana nyine ejo twahuye nje yari mugenzi wanje ejo yavuye ku ishuri ubwo aramvugisha ahantu nari gukora ikiyede ubwo mwana arambwira ati dore uri mugenzi wanje ati ubwo mvuye ku ishuri ndatashe ariko ndi kumva mu nda hari kunjya nameze neza ariko hari uwaba wanyangirije mama yigaga yararangije cyangwa yiga yarangije ubu ubwo yaranyubakiye n'inzu nziza tugiye gukora n'ubukwe
Mujye kumukorera ubukwe. Kwa tujye gukora n'ubukwe ubu n'umukobwa twaye twamuteguye none mana baramumvukije. Kukorera ubukwe. Nangiye kumukorera ubukwe buhimbaje yari yangije kure nesi Ruhengeri. Yo muri kaminuza. Kaminuza. Ninzu yansize mu nzu nziza. Warize yarize ari umuntu. Iyo ni muri umunawe. Ni nabana babiri nari mfite. Ni muri umuntu. Yangane kose. Mubanye mukivuga. Tsigende nyaka ngubu ngubu ndi nyaka mwegwaza ubugubu. Ino elizele mahigwe lole ubugubu ida talaje dapuye muma. Yangane. Baratufate mu mugo. Niko mwa reka mbaze mubyeyi ko wababaye yari mubyara wanje ejo ninjye mutwaje imara avuye ku ishuri mukuye ku muhanda ako sinzi umuntu wisha karemera njye ndamutse na wanyu umuntu wisha karemera Yesu we avuye ngayihangane basi mama kuri uri kwihanagura amarira ndi kwihanagura amarira mu rusisiro numvise ngo uramubyeyi duturanye ngo umuhungu witwa karemera yapfuye kandi ejo yari muzima Ejo naramubonye ari muzima ari yagiye ku ishuri ataha ari muzima ariko ntangiye kumva numva mu rusisiro bari kuvuga ngo kuri mama duturanye ngo umuhungu witwa Karemera rurangije muri Nesi Ruhengeri ngo yapfuye none no mpamvu naje hano gutabara Natwe uyu muhungu yadukundaga ariko nta kibazo cye rwose wa mubyeyi we ariko nta kibazo cye nawe nk'uko uri umubyeyi w'Imana igufashe yo mubyeyi nawe witangira itamu witangira itamu oya nk'umuhungu yari ntangarugero mu uyu mudugudu yatwubahaga nk'umwana mbese aho umutumye aho umubyeyi umusaza yarize nawe dise papa muraho muraho neza yo nawe uyu witabye imana nyakugenda mwapfana gice uyu muhungu nyakwigendera nani se wabo yo wari se wabo nari se wabo yo mwana ari muzima yapfuye sinzi ukuntu yapfuye yaje ari muzima urumva yabyatuyobeye twese sinzi Mubona byaje mubona yaba yazize iki Sinzi umuntu sari umuntu hari baziranaga sinzi ibintu yamuhaye none turi gutabaza ngo hari umuganga ushobora kutwereka uwo muntu urumva uwo muntu wamwije we mana yanjye ugiye mpamugare wa muganga ugiye mpamugare wa muganga mubaze ibibazo kugira ngo turebe ukuntu inzoka zamuvaho mana yanjye we ibibazo birakwiye ukiriho parere none ari kuma nk'igisimba ngiye mu mwihamagare nibyo byiza yesu we mana yanjye ibi ni ibiki none ugiye mu turava baba we Mama yahoze. Muganga ko ndibanye bita. Swee.
mumfate hose muga yafashe muga none ko ndeba inzoka zimushagaye zenda no kumukuramo amaso biragenda bite kugira ngo muve wumva umuyonga amashyira umuyonga witaga muga ngo mushire umuyonga none twamubonye mushire hiki umuyonga witaga wowe muzikenye wa muyonga witaga kiraho byuma ri amafaranga nakubwiye kohereza nayo kwemere nda yavuga yesu ngwarago yesu zimuvuye dore kuno zimuva byuma yesu we kwakinare yesu ongera yesu we umva umva yego yesu we mana yanjye umva ye dore kuno zasamye we kamurya Yes. Umvas. Narangira kumushira umuyonga witabi. Ya umukizozi kugira ze muvaho. Niba yarangije rero ndamubwiye nubundi abantu bazabaje bagira ikibazo ajabo ereza numero yanjye. Yego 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 ndasemeza nzabuza akamparka. Yes muga. Nazibona nimero zawe ndazemeza. Ikindi kibazo? Icyamatsiko ibi bintu koze udahari mba gukoresha rize nizi ibi bisibishitanira cyangwa. Njye no kuvuga ngo ahantu waba uri hose ikibazo cyose waba ufite aho waba uri muri Amerika waba uri muri Tanzania waba uri muri Kenya waba uri Burundi aho waba uri hose utakumbwira ikibazo ufite iyo tudakoresheje inzoka duteza umuntu amahembe igihe hano kandi bashaka n'uwo muntu wabikoresheje watumye uwo mwana tugaragaje nawe turamuha igihano bafatebigaragaze imbere ya kamera cyangwa bitangire kuri telefoni none se muga ni ukuvuga ngo ni ingiyi ishobora kugera muri Amerika cyangwa hanze aho waba uri hose twebwe dutanga ibihano kuko inzoka ziza mu muyaga zikaza mu biki amahembe yose akoreshwa n'umuyaga ahubwo ukeneye nimero yanjye wayimuha nta kibazo nikubwire yivuge ni 079 yego 49 bamuyonga witawe ndabona uko zivumvuye arimo 01 58 yego gatandatu cyangwa ushaka tigo na irahasha ye zivuga vuba nigere ndumva nifite ubwoba 0 7 0 7 2 50 gatandatu inshuro eshatu 00 abantu bose bafite ibibazo bigiye bitandukanye ibindi mpamagara mufashe n'abari n'aba ndahari turazikiraho nyamurika turazikiraho fata telefone yawe muga turazikiraho byuma fata twigende cyuma tuvanga ibi baraye turere cyuma kwakinara yesu toka satani bidayimo ntibiraga cyuma twigende twizuri kigali mana yagi mwizina rya yesu ibintu nibinkurikirane igiganiro gicejeho cao cao